bakunzi b'ibiganiro by'icyo munsi tegura ikiganiro noneho ku bugeni bw'abantu bakuru nk'uko twari tumaze iminsi dukora ibiganiro ku bugeni bw'abana batoya abakuru nabo barifuje ko twakora ikiganiro ku bugeni bw'abantu bakuru uyu munsi tugiye kubere kuko washanya ibintu ugendeye kuri technique ya perspective twabategurira iribanda mu gushushanya inzu ndetse na landscape ikikije tubahaye ikaze Perspective drawing ni technique yo gushushanya ibintu bitandukanye ukabishushanya ugendeye uko bigaragara bijyanye n'ubishushanya aherereye rero kuri iyi technique duhera ku murongo uri mu ntekerezo uzwi nka imaginary line uwo murongo akaba ari wo tuvuga ko ubuteganye n'imboni z'uwarebaga cya kintu arimo ashushanya rero inzu yacu ahangaha turakoresha technique ya perspective nk'uko twari twabivuze mu kwishushanya rero duhera ku murongo utambitse rero twita horizon line uwo murongo horizon line ni kuvuga ngo ni umurongo uteganye n'imboni zo washushanyaga cya kintu horizon line iyo rero turangije icyo dukurikizaho ni kuvuga ngo nk'uko hano tugiye ku gushushanya inzu yacu duhereye kuri technique ya perspective hano turifashisha utudomo tubiri ni ukuvuga ngo perspective ishobora gukoresha utudomo utwo tudomo ariko tugaragaza mu by'ukuri aho amaso yarebaga cya kintu uri gushushanya yagukiraga akadomo ka mbere akadomo ka kabiri ni ukuvuga ngo iyi ni two points perspective iyo turangije dukurikizaho main line cyangwa se umurongo navuga wegereye igice cyegereye wa wundi warebaga cya kintu yari ari gushushanya kuri uwo murongo rero ni umurongo uhagaze neza turawushushanya uyu murongo akaba ari wo mu by'ukuri ugaragaza cya gice cy'inzu yacu kitwegereye uyu murongo niturangiza turashyiraho utudomo tubiri akadomo ko hasi n'ako hejuru mu by'ukuri utwo tudomo icyo dufasha ni ukutwereka neza mu by'ukuri aho ya nzu yacu hasi no hejuru tugiye guhuza tuno tudomo na kakadomo kuri horizon line ku mpande zombi iyo turangije guhuza na za mpande zombi ya nzu yacu tugiye kureba igice kiraba ari kinini cy'inzu mu by'ukuri nk'uko hano bigaragara iki gice cya hano ku right side nicyo kinini hano ku left side ni gitoya tugiye gushaka umurongo uri parara n'uyu uhagaze umurongo uri parara reka tuwuce ahangaha uhera hasi niturangiza dushaka undi parara kuri left side mu by'ukuri nk'uko muri kubona iki gice ni iki ngiki ntago bingana iki gice nicyo kinini iki ni gitoya bivuga ngo kuri iki gice cyangaha aha niho mu by'ukuri igihande cy'inzu kinini hano ni igihande cy'inzu gitoya iyo rero turangije ni ukuvuga ngo duhuza duca umurongo uhuza uru ruhande n'uru rwo hejuru ndetse n'undi uhuza uru ruhande n'uru nguru uyu murongo icyo ugamije kudufasha ni ukubona mu by'ukuri mo hagati k'iki gice nk'uko muri kubibona mo hagati ni ahangaha hagati icyo hagiye kudufasha haraza kudufasha kubaka igisenge cy'iyi nzu yacu turaca mu murongo uzamuka kuri parara n'uyu murongo wa mbere twaciye uhagaze noneho dukomeze uyu murongo iyo umaze kuwucamo ni ukuvuga ngo niwo uheraho wubaka igisenge icyo rero tugiye gukora ni uko
mu gukomeza rero tugiye kushyiraho cya gisenge cyacu, mu kugishyiraho turaza tujye kuri uru ruhande rw'igice gitoya nk'uko muri kurubona n'urunguru, dushyireho vanishing point ya gatatu cyangwa akadomo ka gatatu karaza kudufasha kubaka kino gisenge. Ariko ni ukuvuga ngo ako kadomo kajya muri iki gice cy'ibumoso hejuru ya horizon line, kubera ko ni nk'aho wa wundi wagiye kubaka igisenge ariho yaturukije. Tuvuge niba ari ibati, reka tuvuge ko mu by'ukuri ya vanishing point ya gatatu, ubwo tugiye guca umurongo urahuza kadomo n'aka ngaka kaho mu by'ukuri inzu yacu igisenge kirafatira. Uze murongo nk'uko muri kubona uva hano. Noneho niturangiza mu by'ukuri aho uyu murongo wahuriye n'uyu uhagaze unyura mu by'ukuri mu rubavu rwa ya nzu, aha ngaha niho duhera tugaca umurongo urava hano ugahuza n'iyi vanishing point yo ku rundi ruhande. Niturangiza mu by'ukuri turaba tubonye hejuru ku gisenge cy'inzu yacu aho biri bugarukire. Nk'uko muri kubibona hano tubonye hejuru y'igisenge kiragarukira, ariko ku rundi ruhande kugira ngo tubone aho igisenge kiragarukira hano ku mpera y'inzu, turafatira kuri aka kadomo k'uyu murongo kwa ruriya rubavu duhuze na vanishing point ya gatatu. Nk'uko muri kubibona ubwo bishatse kuvuga ngo iyi nzu yacu ntago ishobora kurenga ahangaha kuri uru ruhande. Noneho hano nanone kugira ngo tubone aho igisenge kiragarukira hejuru, turaca umurongo urahuza ya center, bishatse kuvuga ngo ahagana hejuru hejuru ntago dushobora kujya hejuru y'ahangaha nk'uko muri kubibona. Hejuru rero tumaze kwerekana aho igisenge kigarukira, ariko imbere ntituraherekana, bivuga ngo kugira ngo tuherekane kuri uyu murongo wavuye hara kuri vanishing point ya gatatu niho tugaragarizaho igisenge imbere kiragarukira. Ariko ushatse bamanura hepfo cyangwa gasubiza haruguru biterwa n'uburebure bw'igisenge ushaka, ariko tugahuza na vanishing point ya mbere kuri wa ruhande. Mu by'ukuri bivuga ngo ntabwo igisenge ahagana hasi cyagarukira ahangaha. Noneho kuri uru ruhande uyu murongo bavuye kuri vanishing point yo hejuru niho duhuriza kugira ngo tubone aho cya gisenge kiragarukira ku ruhande rwo hepfo, bishatse kuvuga ngo uyu murongo niwo uba wakomeje ubwo kiragarukira ahangaha. Mu by'ukuri muri kubibona ko ubwo igisenge imbere ntago kigomba kurenga ahangaha, tuvuge uyu ni umusozo w'amabati yacu hasi, ni igice gihagaze cy'inyubako kuri uru ruhande. Kugira ngo bigaragare neza mu by'ukuri ya nyubako yacu, reka tugerageze tunyuzemo ikaramu hano twakoreshaga ikereyo kugira ngo dutandukanye ya mirongo yadufashije kubaka kino gikanka cy'inzu mbere y'uko twongeramo ibindi bice. Rero ni ukuvuga ngo nk'uko muri kubibona turi kugabanyamo ya mirongo imwe yadufashije kubaka runo rukanka, ariko nk'uko muri kubibona amadirishya inzugi ntizirazamo. Ahangaha rero twibukiranye ko iyo turi gushushanya dukoresheje technique ya perspective, nk'uko twabigaragaje imirongo yose ihagaze ibigomba kuba iri parara, aho imirongo iberamye yose igana muri vanishing point, bivuga ngo iyo ugiye gushyiraho inzugi birumvikana ziba zihagaze ziteganye n'igikuta. Niyo mpamvu imirongo yazo nayo igomba kuba iri parara na main line. Rero bivuze ngo turashaka umurongo uri parara
n'uyu nguyu tugiye kuri uyu murongo mu by'ukuri niba tugiye kubakiraho amadirishya inzugi uyu murongo rero dushyiraho akadomo dushaka ko hejuru urugi rwacu ruragarukira noneho bigane kuri vanishing point yo kuri uru ruhande mu by'ukuri tujyana muri vanishing point muri kubibona imirongo yose irubaka amadirishya n'inzugi n'ihererekeza bivuze ngo urugi ntago rugomba kurenga hejuru y'uyu murongo tugiye gushaka parara line y'uyu ngo tugira ngo twubake impande za z'urugi zose uko muri kubibona hano rwamaze guhagararamo kwanga amadirishya nayo arabari parara ni mirongo yindi ihagaze kwangwa ku mpande zose nkuko muri kubibona hejuru hidirishya harangiye ariko si hasi hasi ni ukuvuga ngo niba tufashe umwanzuro ko idirishya riragarukira hano hasi kuri akadomo turaca umurongo ujyana kuri ya vanishing point ya hariya turi kuvuga igana light side noneho akaba ari nayo twaheraho kubaka n'irindi dirishya ryo ku rundi ruhande nkuko muri kubibona ubwo bivuze ngo idirishya ryacu riragarukira aha n'aha n'aha noneho kuri uru ruhande ni ugushaka umurongo uri parara n'uyu nguyu w'urugi noneho tukubashyiraho mu by'ukuri urabona impande zombi z'irindi dirishya zirarangiye tutsi kuvuga ngo tugasiba ibice tutagikeneye kugira ngo mu by'ukuri murabona idirishya ryacu naryo ribonye aho rigarukira urugi murarubona n'irindi dirishya ibi byose ari inzugi amadirishya yose aba ashushanywa twerekeza kuri ya vanishing point y'igice kinini cy'inzu nk'uko muri kubibona ni light side aha rero mu by'ukuri ibice by'ingenzi by'inzu yacu ihagaze biba bimaze kujyaho ariko nk'uko twabibonye iyo dukoresha itekinike ya perspective imirongo yose iba ihagaze ni ukuvuga ngo bigomba kuba iri parara bivuga ngo n'ibindi bintu byose dushobora kubaka kuri ino nzu cyangwa dushobora gushushanyaho byose imirongo yabyo ihagaze ibigomba kuba iri parara ndetse ikaba parara n'iyi menera yene twatangiriye reka tuvuge ko tugiye gushyiraho urugo kugira ngo dushyireho urugo turaca umurongo uri parara n'uyu n'ubundi mu gushyiraho rero urugo turakomeza wa murongo umwe twahereyeho tubaka cyangwa dushushanya ya nzu yacu uyu murongo mu by'ukuri ni ugiye kudufasha gushyiraho urugo wawuca ukawugira muremure kugeza aho ushaka katuvuge ko dushaka urugo ku ruhande rwo hasi rugarukira ahangaha hejuru aho dushaka ko rugarukira naho turahashyira akadomo reka tuze ko dushaka ko rugarukira ahangaha noneho utu tudomo tubiri tugiye guhuza n'izi vanishing points ku mpande zombi reka akadomo ko hasi upwards uze na vanishing point yo hejuru ndetse no ku rundi ruhande naho duhuzeyo no hejuru duhuzeyo twibukiranye ko turi gushaka kubaka urugo ruzengurutse cyangwa uruzitiro ruzengurutse ya nzu yacu ya mirongo hasi irarangiye tugiye kureba ni ukuvuga ngo kubaka rwa rugo aho ruragarukira kuri uru ruhande icyo turakora turavuga ngo uraza ugashyira akadomo ahantu utekereza ko cyangwa ubona ko uramutse rwa rugo runyuze inyuma y'inzu bitaza kugonga igipande cy'imbere muri kubibona turagashyira hano akadomo cy'umurongo uhagaze uri parara n'iyindi yose ihagaze noneho icyo biradufasha ni uko turaza kubakiraho urugo kugira ngo muri kubona umurongo mugufi dushyiraho akadomo aho uherera noneho bishatse kuvuga ngo duhereye kuri akadomo ko hasi tugiye kubaka urugo runyura inyuma y'inzu
tuca umurongo ukavaho ukagera kuri ya horizon line vanishing point yo ku rundi ruhande bwo umurongo wakwiye kuba cyamu kagera hariya aho kubera kunyura inyuma y'inzu uragarukira hano ndetse no hejuru cyo umurongo uva hano ukagera kuri vanishing point hari nawo uranyura inyuma y'inzu uva ngo ntago urakomeza uragarukira hano mu cyukuri cyo tumaze kubona nyima mu rundi ruhande rw'urugo rwo dufite rwa mbere n'uru rwa kabiri reka dukomeze na hano imbere turashakaho rwa rugo rwacu ruragarukira aha rero ni ukuvuga ngo iyo umaze guca imirongo igaragaza aho urugo ruri bugarukire ugenda usibamo ya mirongo yindi itakiri ngombwa noneho ngira ngo muri kubona urugo rwacu hano imbere ruragarukira hano urundi ruhande n'inyuma noneho icyo tugiye gukora reka tuvuge ko rono rugo rwacu cyangwa se uruzitiro yenda rukozwe n'ibiti bya biti byose tugiye gushyiraho bigomba kuba biri parara na main line nkuko twavuze ngo imirongo yose mu byukuri ihagaze bigomba kuba iri parara bivanga imirongo yose y'ibiti iragenda iri parara n'inyubako imirongo yose ihagaze igomba kuba iri parara tugiye kuyikora yose irangire noneho nk'urugero iki niba ari igiti tubare ko ari nk'umugano reka tubanze tugende dukora hejuru murebe nkuko muri kubibona ibiti byose byaba bigiye biri parara biraba bigeze runo rugo rwacu rero nkuko muri kubibona hano turangije gushyiraho mu byukuri rwa ruzitiro rwacu urabona uko rugiye rugenda rugana muri vanishing points uko ari ebyiri tuvuge ko rwa rugo rukikijwe n'ibihingwa tugiye kureba yenda tuvuge hari urutoki naho ruragenda ruhingwa bijyanye na ya za vanishing point ya hano ndetse n'iyahangaha icyo ukomeza ni wa murongo uri main noneho tuvuge niba mu by'ukuri ibihingwa byacu muri mugarukira hano turafata kano kadomo duhuze na za vanishing point ebyiri zacu ku ruhande ndetse no ku rundi ruhande aha noneho tubare ko hano yenda hateye urutoki mu by'ukuri rufite igice cyo hasi gihimba ndetse n'amakoma naho uraza tuvuge uce indi vanishing point iragigabanya igihimba n'amakoma bishatse kuvuga ngo ahangaha igihimba kiraba kiri hasi amakoma arahagana hejuru ni ukuvuga ngo za nsina nazo zigomba kuba zihagaze ku buryo ziri parara na main line tubare ko ni koma riraba rifatiye hano mu by'ukuri iryo koma rifatiye kuri iki gice nk'uko muri kubibona irindi rifatiye kuri iki gice noneho umeze bishatse kuvuga ngo n'izindi sina nazo ziragenda mu ruriya mucyo zifatireho hariya ndetse n'izindi zifatireho ariko nk'uko muri kubibona kugenda usatira vanishing point za nsina zigenda ziba ntoya bijyanye n'uko uko tugenda tuyegera vanishing point umwanya dufite ugenda wibumba kandi zose zigomba kuba zihagaze mu by'ukuri ziri parara n'iya main line ibyaba bihinze hano byose bigomba kuba biri parara ni ukuvuga ngo n'iya main line dufate ko noneho mu by'ukuri ya nzu iri ku musozi inyuma hari n'indi misozi nk'uko muri kubibona imisozi iri hari inyuma hejuru y'inzu bivuze ngo hano ya horizon line nk'uko twayibonye hano icyo gihe ibiri hejuru yayo byose noneho biragenda nanone bishushanywa ku buryo bijya kuri horizon line tuvare ko umusozi wo hejuru uri hariya bivuga ngo turaca umurongo ujya kuri
ya horizon line urerekeza hariya undi werekeze kuri horizon line bivuga ngo ya misozi wo hejuru ashoboka uraza kuri urahangaha noneho ko imisozi yo atari mirongo tuvuge yabigenda igenda imanuka isatira za vanishing points zacu nkuko muri kubibona hano naho igende imanuka isatira za vanishing points kugeza aho ya misozi mu byukuri bitewe nuko n'imiterere yayo nkuko rero muri kubibona hano ndasoje mu byukuri gukora shading cyangwa se kugenda noza neza rwa rugo rwacu ndetse n'imisozi ikikije ya nzu yacu rero hari ibintu tugomba kuzirikana iyo uri gushushanya ukoresheje perspective technique mu byukuri nkuko muri kubibona imirongo yose cyangwa ibintu byose bihagaze bigomba kuba biri parallel cyangwa biri parallel yaba ibice bigize inzu yaba ibice bigize urugo ndetse n'ibiti n'imyaka mu byukuri yabiteye ahakikije ya nzu ikindi nkuko muri kubibona imirongo yose iberamye yose igomba guhurira muri vanishing point nkuko mubibona hano ndetse n'indi yo kuri uruhande yose ijya muri vanishing points ikindi kandi iyo dushushanya dukoresheje tu vanishing points nkuko hano muri kubibona iyo uri kwegera vanishing points nkuko muri kubibona hano bino bihingwa ibintu bigenda biba bitoya kugeza birangiriye muri ya vanishing point byose bisa nkaho byabaye akadomo ikindi kandi nkuko muri kubona ivuye hano kuri main line ugenda ujya ku ruhande nabwo ibintu bigenda biba bitoya nkuko muri kubibona uko ugenda ujya kure niko ibintu bigenda bigabanuka nanone mu buryo byagaragaraga neza uri kubona hano tuvuye hafi y'iyi main line ndetse hafi y'ino nzu uko ugenda ujya ku misozi ya kure mu by'ukuri uhunga iyi horizon line ujya inyuma hejuru ibintu bigenda biba bitoya kandi amabara nayo agenda asa nkaho atagaragara rero uyu munsi icyo twari twabateguriye kwari ugushushanya tugendeye kuri technique izwi nka perspective cyane cyane yibanda nka top points perspective tukaba tubashishikariza ko noneho buri cyumweru tugiye kujya tubashyiriraho video turabashishikariza gukora subscribe share mu by'ukuri kugira ngo tugumye tubane tubakorera amavideo meza akubiyemo ibitekerezo bitandukanye sawa rero reka tubasezere ibihe byiza.